Mwami Yesu akiri hano ku isi, yabwirije ubutumwa bwiza bw'ubwami, akiza ubumuga n'indwara zose, niwe mukiza w'abizera bose. Umwami Yesu akiri hano ku isi, yabwirije ubutumwa bwiza bw'ubwami, akiza ubumuga n'indwara zose, niwe mukiza w'abizera bose. Yaduhaye umuhango wera mwiza, ifunguro ryera n'umubiri we, uriryaho niwe ufite ubugingo, utariryaho nta bugingo afite. Yaduhaye umuhango wera mwiza, ifunguro ryera n'umubiri we, uriryaho niwe ufite ubugingo, utariryaho nta bugingo afite. Ijoro yari yagambaniwemo, niho yateranye n'abigishwa be, batangira kurya Pasika nziza, n'igishushanyo cyera cy'umubiri we. Ijoro yari yagambaniwemo, niho yateranye n'abigishwa be, batangira kurya Pasika nziza, n'igishushanyo cyera cy'umubiri we. Yaduhaye umuhango wera mwiza, ifunguro ryera n'umubiri we, uriryaho niwe ufite ubugingo, utariryaho nta bugingo afite. Yaduhaye umuhango wera mwiza, ifunguro ryera n'umubiri we, uriryaho niwe ufite ubugingo, utariryaho nta bugingo afite. Yafashe igitambaro arakenyera, maze yoza ibirenge byabo bose, ati ibyo mujye mubikorerana, ni ikimenyetso cyo gukorera abandi. Yafashe igitambaro arakenyera, maze yoza ibirenge byabo bose, ati ibyo mujye mubikorerana, ni ikimenyetso cyo gukorera abandi. Yaduhaye umuhango wera mwiza, ifunguro ryera n'umubiri we, uriryaho niwe ufite ubugingo, utariryaho nta bugingo afite. Yaduhaye umuhango wera mwiza, ifunguro ryera n'umubiri we, uriryaho niwe ufite ubugingo, utariryaho nta bugingo afite. Na Yuda yari muri uwo muhango, kandi ari we wari wamugambaniye, ntihakagire n'umwe wo muri mwe wibuza kuza kuri uwo muhango. Na Yuda yari muri uwo muhango, kandi ari we wari wamugambaniye, ntihakagire n'umwe wo muri mwe wibuza kuza kuri uwo muhango. Kandi ubwo yashiraga uwo muhango, nta n'umwe yahaye uburenganzira bwo kumenya ukwiriye kujyaho cyangwa se udakwiriye kujyaho. Kandi ubwo yashiraga uwo muhango, nta n'umwe